bamaze kudusengera n'Imana yonyine izikoresha bameze nkatwe yego niyo duhanze amaso naho twebweho ahacu ntahariho. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo ca Timoteyo wa kabiri. Ndaza gukenera umuntu wamfasha gusoma Timoteyo wa kabiri ibice 4 turahera ku murongo wa mbere turangirize ku murongo wa 5. Timoteyo wa kabiri ibice 4 uhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa 5. Niba hari umuntu waba yiteguye yadufasha akadusomera. Mana ndabona arimo. Amanda neza dusoma. Sorry niyo tayari yanze kuvamo. Okay. Harimo guza Timoteyo wa kabiri. Ibice 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5. Okay. Timoteyo wa kabiri ibice 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5. Haravuga ngo ndagutongerera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwirize abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye, uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha, kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba abarya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri, bazayoba bakurikize imigani y'ibinyoma. Ariko wehoho wirinde muri byose, wemere kurengana, ukore umurimo w'ububwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Amen. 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 Nayo niyo magambo numvise Imana impatira ko twasangira muri uyu mwanya. Ni Pawulo wandikiraga Timoteyo. Nk'uko tubizi Pawulo ni nkawe wabyaye Timoteyo mu butumwa. Rero nkawe niwe wamubyaje ubutumwa. Aramurera, aramukuza. Pawulo ageze igihe cyo gutaha, kuko usomye hariya ku murongo wa 6 twageza ku 8, arasezera umwana wiwe yabyaje ubutumwa. Aramubwira ati njeweho ibyanje byarangiye. Aravuga ngo narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Nyamara sinje jenyine, ahubwo nabakunze kuzaboneka we bose. Amen. Amen. Ayo ni amagambo yamwandikiye amaze kumubwira ariya dusomye haruguru. Ndashimira umubyeyi umaze kudusomera. Imana iguhe umugisha. Nono ni ngo kumukengura. Mu gifaransa ni ngo icyo bita avertissement, ni ngo kumubwira ati uramenye dore ibigiye kuzaba mu minsi y'imperuka. Ntibikagutungure, ntukabyihendeho, reka mbikubwire kugira ngo nibiba uzabimenye. Avugamo
ibintu byinshi turavugamo bikeya. yego Aravuga ngo kimwe muri ibyo bihe ikizakugaragariza ko ibyo bihe byabagezeho. Timotewe uramenye dore ibyo uzareberaho. Nakoze umurimo w'ubuganga kuko ni nabyo nigiye. yego iyo abantu bazaga kwivuza ku bitaro hari ibintu byarangaga indwara runaka. yego bakavuga ngo malariya irangwa n'ibintu nk'ibi n'ibi, umuriro ibiki n'ibiki. bakavuga ngo diyabete irangwa n'ibi bimenyetso n'ibi. bakavuga n'izindi ndwara, buri ndwara buriya igira ibimenyetso biyiranga. noneho Pawulo nawe ayishuriwe n'umwuka w'Imana abona ibizaba mu minsi y'imperuka. yego nukuri ntiyashaka kugenda atabisigiye umwana wiwe yabyaje ubutumwa, atazavangirwa akabyita uko bitari. yego yego reka nsangwe namukenguye yicara abizi. icya mbere yamubwiye aramubwira ngo ikizakubwira ko iminsi y'imperuka yabagezeho nuko abantu bazananirwa kwihanganira inyigisho nzima. icyo ni kimwe. yego abantu ntibazaba bakihanganira inyigisho nzima. nubona ibyo bintu birabaye uzamenye ko imperuka yabaye. yego bana b'Imana, hari inyigisho zitacihanganirwa. ni ukuri hari inyigisho kuri none zitacihanganirwa. ugiye kubwira abantu inyigisho zo kwezwa abantu bavuga ko wakabije. yego uriya muntu nawe arakabye akamemera. twarakizijwe, ikindi niko ashaka. ijambo ry'Imana rikatubwira ngo abatejejwe ntibazabona Imana. ariko abantu bakavuga ngo ibyo no kwezwa se kandi ni ibiki? twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, fini termine. ndashaka ni ibiki? kwezwa. ugiye kubwira abantu inyigisho zo kwezwa kuri none zirabagora abantu benshi, zirabagora. reka tubwirize, reka dusirimbe, reka ibyo no kwezwa se ni ibiki kandi? reka ashayire maneno ti reka ibyo. yego ugiye kubwira abantu ijambo ryo kwihana, kwiyeza, kwihana, byo bita repentance. yego muri kino gihugu dutuyemo babyita ngo uri kurahohotera abantu. yego nukuri ubwo uhaye babwira ngo bihane, timukaza muhohotera abantu. ngo Imana ni nyarukundo. ibyo bintu ni ibiki muba mu byo kwihana? no, timukaza mutorotira abantu ngo mubabuze amahoro. kwihana. yego ababaye iruguru iwacu murabyibuka. twagiraga ikintu twitaga indaraza. yego indaraza mbere yo kuja gusenga. haleluya. abantu bakabanza bakiyeza, bakanyura ku ndaraza. twarabivuze ejo. ntabwo hari Imana ndiyo hari kw'icyaha. iyo wimitse icyaha mu bugingo uba usezereye Imana. iyo wimitse Imana uba ugomba gusezerera icyaha. yego nukuri Imana ishimwe. yego ubwiye abantu inyigisho zo kwihana uyu munsi
barakubwira ngo uzukabya tukazuza iyo ngiyo uzukabya nigeze nja ahantu ku ishuri rya Bibiliya ngeze hano muri kino gihugu kandi umuntu wari uhaye utwigisha yari umuntu waminuje yari afite doctora muri theology yego umwe muri bano nyine bino twasanze aratwigisha noneho agera ahantu twiga igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aratubwira murabona ziriya sura za mbere hariya havuga ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho azabagira abagabo bo kumpamya yego aratubwira ngo amagambo nk'aya ngo ntabwo akiri actuel ntabwo agikenewe ngo kubera kuko ngo ibi ngibi Yesu yari ko abivuga agiye gutangira itorero atari ku itorero nyuma burya umwuka wera amaze kumanuka itorero ryaratangiye ntibikiri ngombwa yuko imbaraga z'umwuka wera ziza ngo dufite abantu biza amashuri dufite abaririmbyi dufite abavuga butumwa umwuka wera araza gukora iki ngo ntimukaza mugora Imana nuko yari aratubwira ntimukaza mugora Imana ngo abantu basaba imbaraga z'umwuka wera n'abanebwe niki Imana itaduhaye yaduhaye abantu bize iduha abanyamashuri iduha abazi kuririmba bavuze ibyudari na za keyboard n'ibindi umwuka wera araza gukora iki abanyeshuri turamusarana turi abanyeshuri bo muri Afurika benshi turabwira ibyo bintu uvuze ntabwo tubyemera ati gutese twebwe tuzi imbaraga z'umwuka wera kugeza uyu munsi twabonye imbaraga z'umwuka wera zimanuka zikora ibitangaza yego kandi kugira ngo zimanuke ntizizazibanza kubaza umuntu amashuri yize nimba afite doctora cyangwa lisansi cyangwa maîtrise oya zizazireba umutima wejejwe yego aratubwira ngo se ibyo bintu muvuga mubifitiye ibihamya turabwira rwose tumuheza ubuhamya bwinshi Imana ishimwe uwo ni umwarimu bakaminuza uhaye utegura abakozi b'Imana waminuje ufite doctora muri theology ntazi imbaraga z'umwuka wera yego aragendera ku makuru yize ku masomo yize theology itafite imbaraga amavuta ya mpwemu wera ni ikuru cyo kimwe na geography na histoire na physique n'izindi yego ntiyahindura umuntu ni imbaraga z'umwuka wera nizo zikora ku mutima w'umuntu agahinduka ariko dufite abarimu batubwira ngo imbaraga z'umwuka wera ntizikiri ngombwa yego ibyo abantu bararamiye ni ibihe cyangwa ubwira abantu par exemple ngo ab'Imana yahuje nta kubatandukanya ku mugani niko ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko rero ab'Imana yahuje ntiyakagira umwana w'umuntu uzabatandukanya keretse urupfu yego kubwira abantu icyo kintu kuri none ntikihanganirwa hari abenshi bavuga yuko icyo kintu kitagezweho si cya none ni icya kera yego icyo gituma mubona inzu zisenyuka buri munsi buri munsi muri kino gihugu dutuyemo twebwe statisitike ziratubwira yuko ingo 40% zirasenyuka ingo zasengewe mu rusengero 40% ngo ziratandukana zigasenyuka yego zigasenyuka kandi bakumva bari mu buryo bagashaka abandi bagashakwa bakaja mu murimo w'Imana bagakomeza yo bakumva nta kibazo yego nubabwira ko ibyo bintu ijambo ry'Imana ritabyemera tibabyihanganira inyigisho zigezweho ni izihe ni ukubwira abantu inyigisho z'umugisha
yego no kuri kubwira abantu inyigisho z'umugisha uzaba igihangange uzabona ibi uzahaba gutya bizakomera umugisha Yesu yabwiye abigishwa biwe ngo nimuzaza mumara gukora ibyo byose abarwayi amena guhagurutsa ibimuga kwirukana abadayimoni ngo mukonkeriwa muvuga muzamurangiza muvuga ngo turi abakozi b'imburamumaro twakoze ibyo dutegetswe gukora finale entre nous turi abakozi b'imburamumaro ariko ubu hateye indwara yo kuzamuka abantu barashaka kuba ibitangaza abantu barashaka kuba amazina akomeye niyo abantu baheba Rwanda kuri none amazina akomeye kuri none niyagezweho abantu badukomera amashyi abantu batwite abadasanzwe n'ukuri ariko Yesu yaravuze ngo nimuzaza mumara gukora ibyo byose muzavuga ko muri abakozi b'imburamumaro Imana ishimwe abakozi b'imburamumaro ariko twatewe n'inyota yo kuzamuka abantu baturengeze gute turi abakozi b'imburamumaro kera iyo abantu bazaga kwegera uruhimbi ifunguro ryera babanzaga kwiyeza abantu bakiyeza kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abenshi begereye igaburo ryera mu buryo butari bwo aho kubabera umugisha bibabera umuvumo yego no kuri ibyo bibwiye abantu kuri none barakubonamo ubuswa ni ukuva mu byaha akaja kwakira igaburo ryera yego uyu munsi narimo mvugana n'umukozi w'Imana nawe yambwiye akantu kameze gutyo ngo yageze ahantu yaraza abantu mwitorera asengeramo baza kwigaburo ryera bavuye gusinda bavuye mu mateshwa bavuye mu byaha akamayitira kwigaburo ryera umunsi umwe ngo biramubabaza arabivuga ngo bivuge ngo abantu bamwe baramwegera baramubwira erega burya kuja kwegera igaburo ry'Imana umuntu yanyoye inzoga umuntu yakoze ibi ni bibi ndati ni bibi muri kururira umuvumo ngo bamwe baravuga bati uhereye none atuka sosubira kubikora Mana ishimwe Mana we ibintu twabigize ibyaha twarabyejeje ibyaha twabigize ibitagatifu tubimara umugayo ibyaha biraza byinjira mu nzu y'Imana umuntu akava mu busambanyi akaja kubwiriza umuntu akava mu businzi akaja kuririmba akayobora indirimbo ibyo bintu hazaho n'inyigisho ngo z'ubuntu inyigisho z'ubuntu zivuga ngo iyo wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza biba birangiye ibindi Yesu ntabyitayeho byararangiye wakwiberaho ubuzima ubayeho bwose na hano iwacu zirahari rwose zirahari ngo nta kibazo icyangombwa waragikoze ngo waravutse mu muryango w'Imana c'est fini ibindi byose Imana ntibikerengaho ngibyo turimo bana b'Imana izo intambara duhe turwana nazo k'itorero ry'Imana ibyo byose tuvuze n'ibindi byinshi tutavuze urabisanga mu nzu y'Imana yego no kuri
urabisanga mu nzu y'Imana. Ngo kubera ko batazihanganira inyigisho nzima, bazishakira abigisha bababwira ibiryoheye amatwi yabo. Bazishakira abigishwa bababwira ibibanezeza, yego, ibihwanye n'irari ryabo. Babona abigisha barya tuvuze bo kubabwira yuko bazaba ibitangaza, bazaba abanyamugisha, bahawe umugisha, etc. n'ibindi. Bazaziba amatwi yabo ngo batamenya ukuri, batumva ukuri, bazakuzibira amatwi, ariko abayakingurire inyigisho z'ubuyobe. Yego, ni ukuri. Yego, Imana itubabarire bwoko bw'Imana. asante cyane. Imana itubabarire. Nizo nyigisho ziriho uyu munsi. Nibyo bihe turimo uyu munsi. Yesu atwohereza, hari aho Yesu yatubwiye ngo umuco wanyu uzamurikira abari mu mwijima. Yego, muri umunyu w'isi, muri umuco w'isi, kandi akazi k'umuco ni ukumurikira abari mu mwijima. Yego, ariko ikibabaje, aho kumurikira abari mu mwijima, turi mu kuja kwiga impango zo mu isi, akaba arizo natwe tuzana mu nzu y'Imana. Yego, ni ukuri. Tukaja gufata modele mu isi tukayizana mu nzu y'Imana. Yego, umuntu akagenda yambaye ubusa akaja kuririmba, akaja kubwiriza. Kubera ko umuririmbyi kanaka, musicien cyangwa musicienne, aza aririmba igituza kigaragara, ngo natwe twabikora. Abantu bakaza bagahagarara kuri rutari. Imana itubabarire. Imana itubabarire. Ibintu bimeze nabi, biteye isoni. Biteye isoni. Igituza kigaragara. Tukambara ipantaro zigenda zihaye zitibuka, zigenda zerekana imyenda y'indani, ngo nibyo bigezweho. Tugahaguruka imbere y'abantu ngo turiko turaramya. Mana yaje, ibi bintu ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki? Muri umuco w'isi, muri umuco, ngo ntawuza wasa umuco ngo namara utwikireho igishambagara. Aza awushira ku meza tugatute kugira ngo umurikire abantu bose. Yego, ni ukuri. Turi mu kuja gushaka umuco mu isi, kandi si ntawigira. Tukazana umwijima isi duhaye tukawugemura mu nzu y'Imana. Imana itubabarire cyane, ni ukuri. Imana itubabarire. Asante. Imana itubabarire. Asante cyane. Pawulo abwira Timoteyo ngo ariko weweho mwana wanje, niyo ibintu bizamera gutyo. Yego, haleluya, haleluya. Weweho, Imana ishimwe. Weweho, ibyo ntibizabura kuba, bizaba. Bizaba. Ntawabibuza kuko bigomba kuba. Ariko aramubwira ngo niyo bizaba, weweho. Imana ishimwe. Weweho. Imana ihimbazwe. Abana b'Imana ni batwebweho. Haleluya, haleluya. Twebweho. Haleluya, haleluya. Weweho. Niyo abandi basore ari uko bazaba bameze, ariko weweho. Weweho uramenye, turi nkabo. Turi nkabo. Weweho ngo uzabwirize ubutumwa bwiza mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Haleluya, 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 haleluya. Uzabwirize ubutumwa bwiza
byiza yego byiza no mu bihe bitari byiza. haleluya haleluya mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye, yego mu gihe cyoroshye no mu gihe kigoye, mu gihe bagukomera amashyi n'igihe bakuvuma, ni ukuri mu gihe bagufasha n'igihe bakurwanya. yego yego ubutumwa bwiza. haleluya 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 asante Yesu asante sana asante ubutumwa bwiza. amen amen haleluya haleluya uve mu magambo y'abantu uvuga ubutumwa bwiza. yego ubutumwa bwiza Imana ishimwe kandi ngo mu icyo gihe ntuzagire na kuraje yo guhana. haleluya haleluya ntugasiga abantu amavuta, babwiriza ukuri. yego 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 haleluya babwiriza ukuri. amina amina babwiriza ukuri. bashake bakwange ariko babwiriza ukuri. Imana ishimwe ubabwiza ukuri. Imana ihimbaza nigeze kubabwira igihe kimwe umukozi twakoranaga umuntu twakoranaga akazi arambwira ati jewe dufite inama ahantu yo kurenganura abantu barenganye, noneho nka pasiteri twojana kureba ukuntu turenganura abantu barimo barengana. ndamubwira cyane rwose cyane rwose. yego tugende turagenda ariko Imana ukuntu izigira, mu gitondo mbere y'uko tugenda nsoma ijambo ry'Imana mbona ahantu Imana ivuga yuko umutinganyi mu gifaransa babita ngo ni abomination, ni nk'ikizira. yego sinamenye impamvu iryo jambo rije ariko ndarisoma. turagenda tuja mu nama ngo dushike dusanga inzu iruzuye, ngira ngo nigeze no kubibabwira ikindi gihe, inzu yuzuye abantu. yego baratwakiriye ngo nitwe batumirwa, batwicaje ku ntebe z'imbere ngo ndebe kuri taburo imbere yanje mbona ahantu handitse ngo ni gute twarenganura abantu barenganye entre parenthèse abatinganyi. yesu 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 ndahungabana kaza nikoraho ngo ndebe nimba kiri jewe kiri muzima. akavuga Mana we byagenze gute, ni jewe ndahungabana mbabwije ukuri. yego ni ukuri. nuko baravuga bati reka noneho dutangirega mbere yo kumenya ukuntu turenganura abantu barenganye, reka babanze batubwira akarengane kabo. yego abakongomani barahagurutse barabivuga, abanyarwanda, abarundi, abantu abahayisi, abazungu, buri bantu bavuga akarengane kabo babonye kubera ko abatinganye. yego baravuga indavanga ngo bamare bati noneho rero reka turebe ukuntu twobarenganura. baratangira nyine bavuga ibyo bagomba gukora ngo babarenganure kuko barengana. ngo bageraho bategeka twiyegereza umutumirwa wacu nawe atubwire igitekerezo ciwe kuko tuzi ko afite icyo yotumarira. yego ndahaguruka ndababaza ndetse mwandumiye nka Ruganza cyangwa nka pasiteri Ruganza. batwagutumiye nka pasiteri Ruganza kuko abapasiteri nimwe muza murenganura abantu. mwagize neza. ndababaza ndetse muzi patro wanje uwo nkorera. batoyaye ndababwira nti uwo nkorera yitwa Imana, ndi umukozi w'Imana. yego none rero ngiye kubabwira icyo patro wanje avuga kuri ibi twajemo. ikindi ntabwo katura rikurikiye ndababwira gukunda umuntu ni ukumubwiza ukuri niyo kwamubabaza ariko kukazagufasha kukamurokora. barabwira bati pasiteri we wagiye muri filozofi ndende, tubwire icyo ushaka kuvuga, tubwire uko twarenganura bano bantu. nibuka rya jambo nasomye mu gitondo
ndababwira nti ibi bintu mwadutumiyemo, ibi bintu murimo muhaye mushaka ngo tubarenganure, ni kizira imbere y'Imana. nanishimwe abantu bari muri ubu buzima nimba Yesu agarutse batarihana, umujinya w'Imana uri ku bugingo bwanyu. yego nokuri. noneho abantu basa n'abakubiswe n'inkuba. noneho hahaguruka umugabo umwe munyarwanda aratuka pe, arambwira ngo ninde watumiye iriya imbesire mu nama y'abaresponsable, nguriya mushenzi ngo ni iby'abamo, ngo no mu rusengero rwe nijiyemo inshuro 3, ni ibyo azirirwa arogesha abantu. none mwamuzanye hano gute? abandi bapasiteri twari kumwe abazungu barambwira ngo ariko wa mugabo warize ibyo bintu wayivuga, warize? narize. bati warize ariko uri umusukwa, urarutwa n'utarigeza agera ku ishuri. yego nokuri. ugiye gucira abantu imanza, twakuzanye ngo urenganure abantu, none nayo magambo uhayivuga. ndababwira nti kubasiga amavuta ntacyo bimaze, reka mbabwize ukuri, niyo kwanabababaza ariko ntazabura uwo gukiza. mukirwe n'amaguru, umujinya w'Imana uraje. nibiba Imana Yesu nabasangaho murarandutse murashize, baranyirukana bashaka kunkubita. nokuri. ndasohoka mpunga ndagenda. nanishimwe aho abwira Timoteyo uzahane, yani magambo uzahugure, ubwira abantu ukuri, uzateshe. nanishimwe. uzateshe ubwira abantu ukuri. haleluya. amen. ikindi uzirinde muri byose. uzirinde. amen. uzirinde. wemere kurengana. wemere kurengana. ukora umurimo w'ivugabutumwa. haleluya. uzasohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. nanishimwe. nibyo ngusigiye ugomba kuzakora. nibyo niryo rage ngusigiye. nibyo jewe ngiye kugenda, ariko nibyo gusigiye mwana wanje Timoteyo. mwana wanje Timoteyo, ntibizakorohera, ntibizaba byoroshye, ariko kuba bikomeye kizaba impamvu yo kudakora ibyo wahamagariwe gukora. oyaye hari umuririmbyi w'Igiswahili yaravuze ngo sinjia rais. sinjia rais ya kwenda mbinguni. sinjia rais. iyi nzira abantu benshi bari mu kwigira highway, irya nzira nini cyane umuntu yagenda uko ashaka, agenda wikoreye ibyawe byose oyaye. ni irembo rifunganye. haleluya. iriya ndugumba ntibakwiriye muri iryo rembo rifunganye. yego ni ukuri. kubisiga. haleluya. nanishimwe. ni irembo rifunganye. ni irembo rifunganye. byanibukije umukobwa umwe w'umuswedwa. umukobwa umwe w'umuswedwa. hariya ba perezida abayobozi bacu batuye muri Swede. umukobwa umwe ngo yarakijijwe. arakizwa, amaze gukizwa yari umuntu wo mu nzu isanzwe itari y'abatunzi bakomeye. noneho bukeye ngo umwami wa kiriya gihugu ashaka aramubenguka, ashaka kuzamushaka, ariko akaba ari umuntu utakijijwe. yari afite n'ibindi bibazo nyine bindi. ngo umukobwa aravuga atoya, jewe narakijijwe, sinshobora kubakana n'umuntu nkuriye. ababyeyi bati what, wa mushenzi we uri mu biki? iriya chance ugiye kuyitesha. ugiye kwitesha iriya chance. wari ugiye kuba umwamikazi, none uri mu biki? ibyo wagiyemo ni biki? uri mu biki?
aravuga ati rwose sinabishobora kwizera kwanjye ntiguhuje na biriya bintu sinabishobora. Baramwirukana mu rugo iwabo, aba mayibobo mu muhanda. Nico gihe yanditse iriya ndirimbo ivuga mu jewe ndi umukristo, Imana ishimwe, nzahora ndiwe mu bintu byose. haleluya haleluya, jewe ndi umukristo. Imana ishimwe, haleluya haleluya, jewe ndi umukristo. yego, Imana ishimwe. Aravuga ngo kuba ndi umukristo ni ikintu gihumuriza umutima wanje, yego kanibagiza ibindi byose. Kuba ndi umukristo, Imana ishimwe, haleluya haleluya, haleluya haleluya. Warugiye ku mwamikazi yewe witeye chance nini, yego jewe ndi umukristo. Imana ishimwe, haleluya haleluya, ndi umukristo. yo Imana ihimbazwe. Kuba umukristo biraruta kuba umwamikazi. Ni ukuri, kuba umukristo biraruta kuba perezida, kuko ni ibintu bahabwa umwanya mutoya. Nyuma y'iminsi mike ndebera bamubutu bari bagiranye, ni ukuri, byararangiye, yego bakabira ariko kuba umukristo, umukristo ni identite duhorana iteka ryose. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Aravuga ngo jewe ndi umukristo, ni ikintu gihumuriza umutima wanje munange. Yego ndi mu muhanda, ndi mayibobo, ndi umukene ko ndagenda nsabiriza ibyo kurya, ariko umutima ndi umukristo. Haleluya haleluya, yavuze ngo ndi umukristo wo mu mutima, ni ukuri, si ndi umukristo w'amagambo. haleluya haleluya, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yo haleluya haleluya, umukristo wo mu mutima, haleluya haleluya. icyo nkwifuriza amahirwe. Sandi sana, abakristo b'amagambo yego, ni teatre. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. abakristo bo mu mutima, yego abakristo bo mu mutima, Imana ishimwe, abakristo bo mu mutima. haleluya haleluya. Ba Daniyeli bazaga bisanga i Babuloni, bakagenda i Babuloni aho batagira bene wabo, yego, ariko bagenda baramenye Imana ya Isirayeli. haleluya haleluya, Imana ibarimo. Bashike mu gihugu cy'i Babuloni basanga huzuye ibigirwamana. Imana ya Isirayeli ntibayizi, ntibabatante kuvuga ngo babe nk'abandi. yego, ikibazo dufite muri iyi minsi ni ukuba nk'abandi, ngo abandi bose niko bazabagira. Turi muri Amerika, turi mu Burayi, niko mu Burayi niko bazabagira. Turi abakirisitu. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Daniyeli ngo ageze iyo, Bibiliya iratubwira ngo agambirira kutaziyandurisha ikintu icyo ari cyo cyose. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Agambirira kutaziyandurisha ikintu icyo ari cyo cyose. Iyo umuntu yabaye umukirisitu, umukristo nyawe, Imana iziduha n'amaso yo kubona, tugatahura, tukamenya gutandukanya ikibi n'icyiza. Daniyeli yarashitse umuhungu w'umunyagano, ikiganza cy'Imana kigenda hejuru y'ubugingo bwiwe, yego, bamuha chance ngo yo kuzarya ibiryo bivuye ibwami. Iyo aza kumuha none yari guteraza haleluya 10 cyane, no kuri, akavuga ati haleluya, Imana iragasani, umugisha agasimbagurika. Ariko Daniyeli haleluya haleluya haleluya, akabona kure y'ibiboneka. Ibyo kugira ngo byazaga bibanza kuja kunyuzwa imbere y'ibigirwamana mbere y'uko biza. Ibyo iyo bigeze
bigenze uko jewe no ukuri oya kandi urumva nyine ibiryo bivuye ibwami iyo aza kubona none yari kuvuga ati imana iranibutse kandi iyo aza kubyanga bari kuvuga mbega umuhungu w'igifu ihohotere uyu mwana ntagira ubwenge nimba yarahungabanye ariko Daniyeli yarazi gutandukanya ikintu n'ikindi yego ubu ngubu ikindi kibazo dufite ibintu twabigize ivangi twarabivanze byose turabivanga oyayi turabakirisitu tugomba gutandukanya Imana ishimwe aravuga ngo aho kumva biriya mumpeze ibishyimbo yewe wagipfuye ko baraguha inyama z'ibwami zakaranzwe neza zatetswe neza bakaguha amafiriti bakaguha none wowe bati ibishyimbo nimba ngo n'ibyatsi n'imboga z'ibyatsi haleluya warasizwe kubaha aravuga ati no nimbimuha uzonanuka n'umwamba azabinziza undi ati banza utugerageze igihe gitoya warabagerageza nyuma y'iyo minsi yo kugeragezwa Daniyeli ngo aboneka afite uburanga bwiza kurusha abandi yagiye ibishyimbo n'ibyatsi haleluya birongera inyama n'ibindi n'amafiriti by'ibwami haleluya amena haleluya imana ishobora kugasanira ibishyimbo bikakugirira akamaro kurusha biriya bindi iriya ndavanga cyane ni ukuri yanyuze mu maboko y'ibigirwa abantu ubwoko bw'imana mureke tube abo turi bo mureke tuba abakirisitu yego tuba abakirisitu mu nzara tuba abakirisitu Imana ishimwe mu byinshi tuba abakirisitu mu bukene tuba abakirisitu yego tuba abakirisitu wabaza Yosefu yakubwira ati ibyo nanyuzemo byari byinshi byari yego abo tuvukana barananze ariko ndakomeza uburyo bashaka kunica abandi mu mwobo ndakomeza bankura mu mwobo barangurisha ndakomeza ndagenda imba umuboyi ndakomeza nukuri bukeye mabuja arangerageza ndakomeza yego nukuri haleluya akazabwira nyirabuja ngo sinshobora kumbana yanjye ngo kuri databuja sinshobora Imana ishimwe nyirabuja ashaka kumufata ku mbaraga amusigira umwenda hari ibintu tugomba gusiga kugira ngo dukize yego nukuri yisanga nyirabuja aramubeshera yisanga muri prison kubera ko yanze gukora icyaha kubera ko yanze kwiyanduza yego iriya muri prison ikiganza cy'Imana kiramuherekeza Imana ishimwe Imana itazidutererana yego nukuri Imana itatureka haleluya no muri prison ikiganza cy'Imana faveri y'Imana ikiganza cy'Imana kiza kiramuherekeza yego kibana na wiriya muzi uko byagenze Imana ishimwe yaje kuva umungu igihugu cyose cyagize ikibazo umwami yagize inzozi abura umuntu kuzirotora baramubwira ati yo hari agahungu k'akanyagano yego hariya Imana ishimwe kaza gasobanura inzozi mugende mukazane haleluya isaha y'Imana yageze haleluya ndakwifuriza isaha y'Imana igere mu bugingo bwawe igere mu bugingo bwawe asante cyane baramuzana asohoka muri prison aragenda wasike Imana iramukoresha kubera ko yanze kuyihemukira nayo ntiyamuhemukira haleluya nabonye ahantu ngo umwami niba ari Farawo wavuze ngo
tuzakura hehe undi muntu umeze nk'uyu wuzuye umwuka w'Imana. Ntiyabwirije, ntaho batubwira ko yabwirije. Yirinze icyaha, yirinze icyaha. Yego, urugendo rwiwe, ubuzima bwiwe burabwiriza. Imibereho yawe izibwiriza. Yego nukuri. Abantu baradusoma. Haleluya, haleluya. Abantu baratureba bakamenya Imana hari igihe babona tudasa nabo tuvuga ko turibo. Ngo tuzakura hehe undi muntu usa n'uyu wuzuye umwuka w'Imana. Yego, yego. Farawo ngo yambura ihuzu umwenda wiwe arawumwambika. Imana ishimwe. Aramubwira ngo ubaye uwa kabiri muri iki gihugu. Nukuri. Mundebere ukuntu Imana izi ikora ubwoko bw'Imana. Sande cyane, sande cyane. Umuntu wavuye mu mwobo akagurishwa akaba umuboyi. Haleluya. Haleluya. Avuye muri prison abaye premier ministre rimeneka ko twabyita ministre w'intebe. Yego. Tibigeze bamubaza nationalité yiwe, tibigeze bamubaza carte d'identité. Imana yabikoze. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana himbazwe. Biraba. Haleluya Yesu. Biraba. Bwoko bw'Imana. Mureke tuba abakirisitu. Asante. Niyo wakwisanga muri Babiloni, Babiloni ntikakubemo. Nukuri. Ntukemerere Babiloni kwikubamo. Oya. Daniel yakinze umuryango wa Babiloni, tiyamubona mu mwanya, tiyamubona mu kibanza. Nukuri. Kinga umutima wawe. Isi Amerika na Swede na Norvege na Australia tizikubone mu kibanza. Ikibanza Yesu atiharire. Yiharire ibibanza mu bugingo bwacu kugira ngo tubone uko duhindura isi. Yego. Tidushobora guhindura isi tutarahinduka twenyine. Oya. Yego nukuri. Niko kubwira umuntu ngo abyara adatwite. Nukuri. Yego. Oya. Tibishoboka. Rero tugomba kubanza guhinduka kugira ngo duhindure isi. Imana ishimwe. Duhindure isi. Yego nukuri. Pawulo abwira Timoteyo ngo weweho niyo bizaba bigoye muri ubwo buryo ariko weweho. Haleluya. Girize. Uzahane uteshe uhumure. Wize ufite kwihangana kose. Haleluya. Kwihangana kose. Yego. Nta wiringiye Imana ngo Imana imukoze isoni. Nukuri. Oya. Ufite Imana itazihemuka. Ntizihemukira abayo. Imana ishimwe. Niyo igihe kimwe byose naho yagutaye. Ibirimo gutegurira ibindi biri imbere. Yego. Ishobora kubigira icyo kiraro iyo tubaye abizerwa. Ibyo bigeragezo byawe byakubera ikiraro cyo kukugezaho wifuzaga kugera. Yego nukuri. Iminsi yasize Imana yarambwiye ngo ubuhamya bwawe bwira abantu ngo ubuhamya bwabo bwihishe inyuma y'ikigeragezo cyabo. Imana ishimwe. Inyuma y'ikigeragezo cyawe niho ubuhamya bwawe bwihishe. Yego nukuri. Niho ubuhamya bwawe bwihishe. Imana itwigisha. Imana idukomeze. Imana iduha imbaraga z'umwuka wera. Dukeneye imbaraga z'umwuka wera zidufasha guhangana n'ibi bihe turimo bana b'Imana. Nukuri. Amagambo yonyine ntahagije, amafaranga ntahagije, diplome ya teoloji n'izindi ntizihagije. Dukeneye imbaraga z'Imana, imbaraga z'umwuka wera zidukoreshe, ziduhindura igikoresho mu maboko ya Yesu, hanyuma duhindura isi. Duhindura isi. Nukuri. Duhindura isi. Duhindura isi bwoko bw'Imana. Imana idufashe, Imana idukoreshe, Imana itugenderere ku bwa Kristo Yesu. Reka badusabye yuko ngo twatanga ubuhamya ukuntu Imana yadukijije igihe kimwe i Bukavu. Hari muri 92 narabivuze, reka mbisubiremo mu kibi babisabye.
muri 1992 twari dutuye ahantu bita Imuhungu i Bukavu hafi na ISP. Umunsi umwe icyo gihe nakoraga umurimo w'Imana hariya nyine niho nakoreraga. Nyamabanga mukuru w'itorero rya Pentecote hariya muri Kongo. Iryo bitaga Seleza. Umunsi umwe nijoro saa 8 z'ijoro haza abantu barakingura igipangu barinjira. Noneho ngo batangire kuvuga ndabumva kuko bari iruhande rw'idirisha ry'icumba twari turyamye. Numva abantu uko baravuga. Ndabyuka mudebere mu idirisha ndababona. Mbona abantu bafite intwaro bafite imbunda. Numva nyine birarangiye. Iwacu nta guhamagara polisi, nta service haba wakwiyambaza ngo igutabare. Tazibayo murabizi. Ikintu nakoze mu bwoba bwinshi ndapfukama ndasenga. Namwe ntinya no kubyusa madamu. Ndapfukama ndasenga. Nabonaga byaturangiranye. Ndasenga ntabaza ijuru. Mfite ubwoba mbabwije ukuri, nari mfite ubwoba bwinshi. Ndakira Imana. Burya ngihaye senga. Amen. Ijuru rirabyumva. Dufite ijuru dufite Imana iza yumva gusenga abana b'Imana. Yego nokuri. Nama numva muri ISP, muri universite ya ISP haturutse igicu cimbwa. Yego. Izo mbwa ziraza zirukanka ziruri wanje. Ngo zifike zisanga barya bibyi, barya bicanye. Bamaze kwinjira barasubira basunikiraho urugi. Imbwa ziburaho zinyura. Ziramanuka muri quartier. Zija gushaka izira. Ziraza zirayibona zishika mu gipangu cyane. Mpayinde. Intambara iratangira. Mpayinde. Ba bantu batangira kunegosiye kwinginga imbwa kurya umuntu azabembereza k'imbwa. Zitangira kubasimbukiraho zibafata. Ikintu bakoze bagira gutya bariruka barahunga. Ngo bahunge zambwa zirarikita zirashira. Ndacanganyikirwa mu by'ukuri. Ndavuga ibi ni ibiki. Nuko umuntu azasara ukuntu ari nasazi. Nuko abantu baza barwara mu mutwe. Nsubira mu nzu mu cyumba ndaryama ariko namavuga ngo narwaye nabaye umusazi. Bwarakeye namatinya kubivuga. Namatinya kubivuga. Nyuma y'igihe ntibuka nimba ari ukwezi kumwe cyangwa abiri Imana yohereza umuntu. Araza yabazi wanje. Turamwakira. Gutumare kumwakira. Aratubwira tumaze gufungura nijoro ati mfite ubutumwa Imana yakuntumyeho. Nubuhe se mu mwana w'Imana. Ati Imana yarambwiye ngo yarakugaye. Ambo kubera iki? Arambwira ati Imana yarambwiye ngo hari ijoro rimwe. Ijoro rimwe. Yego. Abantu baje bafite umugambi wo kukwisha. Bari babatumye ngo barare bakumazeho bakwisha. Urabumva. Urasenga. Yego. Imana yohereza iwe yambwiye ko ari abamarayika niko yambwiye ko ndavuga ko yambwiye. Ati Imana yohereza abamarayika. Barakurwanirira uhaye ureba. Abicanyi basubirayo. Mukeye aho kuvuga mutange ubuhamya ushima Imana. Uravuga ngo wari wasaze. Kandi warabiboneshaga amaso yawe. Imana irambwira ngo yarakugaye. Nsaba imbabazi ndapfukama nsaba imbabazi imbere y'Imana. Nubwo natangiye kubikora. Nubwo natangiye kubibwira abantu. Menya ko
imana yantabaje ingabo zo mu ijuru zirangwanirira nuko niko imana yankijije ni byinshi ni birebire ibyanjye ntawo bivuga nzabwira abantu yuko ndo mucikacumu icyatumye imana idusiga ni ukugira ngo mu gihe nk'iki tuyivugire ni ukugira ngo mu gihe nk'iki tugire icyo twamara kuri iyi si twebwe tukiriho nawe uhaye utwumva abapfuye ni benshi kandi ntacyo twabarushaga hari n'abantu bari bakomeye kuturusha mu by'ukuri cyane rwose jewe ubibabwira ndi umuntu wo hasi cyane hari abantu beza bakomeye batunze bize neza kurusha bari bameze neza yego baragiye ariko jewe imana ikiza urupfu inshuro 20 zirenga asante kubera iki niyenda nawe hari ibyo yagukoreye certainement kuba ni igitangaza cy'Imana ni igitangaza cy'Imana rero mureke tube twebweho tuba abakirisitu reyelema dukorera imana kuko nyuma y'ibi hari ibindi bwoko bw'Imana nyuma y'ibi tuzagenda kandi nitumara gushika iyo duhaye tuja tuzashika buri muntu atange raporo y'ibyo yakoze